na na Yesu ni banga riyambaye ni banga riyambaye kujena na na Yesu ni banga riyambaye ni banga riyambaye yarichachiesha umusiramu kazi yarifashe uyu yaje mu matera rero daimoni ziramusora ati ukanga agenda ageze kuri kaburi mu mareka ati subirayo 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 araje ageze hano araza yicara hano yicara ticaye gutyo noneho umuhungu wanjye ashaka gutaha ngo nazinge kamera vuba mutware musengere ngo atahe umugeri wavugiye hano urajya mugasinzira urajya mugasinzira na madamu turimo turashima imana muri make dutwika ibyari bihari tumaze kubitwika turasenga ubu arimo ariryamira mu nzu ye nziza haleluya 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 amen haleluya amen haleluya amen nanjye mbagaje hano nshima imana ndashima imana yuko naje hano ndushye kandi ndemerewe cyane naje ntazi yonje ariko byari umugambi w'imana kuko nkuko yabivuze ntago naje hano nabiteguye ariko ndimo ntambika hano hirya kuri muhanda wa Rwamara numutumatirije kujya gusenga ndavuga ati reka nze nicaye nk'abandi bose ndebe n'ibitangaza bibera mu nzu y'imana ariko muri njye gusenga bitarimo ariko byari umugambi w'imana kugira ngo igire ibyinyiza abavuye Nyagatare muzamura amaboko abavuye Nyagatare twakirira abavuye Nyagatare mu izina abavuye Irubavu muzamure kwakirira abavuye Irubavu mu izina ryande rya Yesu Kristo abavuye Muhanga muzamure twakirira abavuye Muhanga mu izina ryande rya Yesu Kristo abavuye abandi bavuye mu zindi ntara mugire muri Bugesera bari sese garage yo Bugesera tuzabasura abavuye Bugesera turabakire mu izina ryande rya Yesu boni hafi sikure abavuye Gatsibo turabakire mu izina ya Yesu Kristo mu ruhango urwanu zaje kuzamura aho wabaye musanga uyu bayabwiye mu ruhango bari he wabazanye turabakire mu izina rya nde ya Yesu ese urano wa mukobwa yigize hagati hariya abavuye Ngoma na Nyagatare turabakire mu izina rya Yesu abavuye mu mujyi wa Kigali nibo benshi turabakire mu izina ya Yesu Kristo Rwamagana barimo se turabakire mu izina ya Yesu Kristo ntabwo twabura umuntu n'umwe muri iki gihugu wavuye mu ntara zose cyangwa uturere cyangwa mu tugari ni wanyu turabakire abavuye icumi mu izina ya Yesu Kristo abavuye Bugande no muri diaspora handi bari he twakiriye abavuye Bugande mu izina ya Yesu n'abavuye Burayi no muri Amerika hano bajya baza shahara seka abaturutse muri ADPR tuzamure nimo beje turabakire mu izina rya nde abaturutse muri katolike nabo baraba benshi turabakire mu izina rya nde tuba dukurikiranya uko amadini yagiye yubaka ubwinshi bwa abaturutse mbere mu madini ya kera mu adventiste mu izina rya nde mu izina rya nde abaturutse mu basilamu bazamure umwe ntimuri bafirima nimubihorera abasilamu iwabo babadiha ariko muhumuresha Yesu namara kuba mugari muzamuvuge ati umva umunsi muzaru uzaturike nibaguca uzaze tugucumbikire sha ntabwo bano bantu twabura inzu tugukodeshereza cyangwa tugushakire n'akazi ubundi kera umuntu iyo bamucaga barakore baramwakira none ubu ngubu reka da ubu hari umugore wabwiye ngo abura ibyo agaburira abana agasambana kandi yarabivuye mu ejo yampamagaye ari kurira nk'uwo nguwo twakamufasha tukamufata ariko byarakomeye kandi yaje ni wowe ni wowe wampamagaye ejo yampamagaye ari kurira Yesu ashimwe uyu mugore Imana imuha agakiza mu izina rya nde kandi muhindurire iki ariko muri mwe nta muntu ufite akazi we jena na babazi Isi fiti bibazo biremereye Ese jamuri umuti n'igisubizo Abantu bayituyemo bose baribaza Naho bizagarukira bikabayobera
Yesu Kristo nashimwe nshuti mukunzi mukundwa muri Kristo Yesu amahoro y'Imana abane nawe wowe dukurikiranye hirya no hino mu bihugu byose bijye bitandukanye nkomeza kwifuriza kugira ibihe byiza byuzuyemo amahoro ariko kandi nawe utameze neza nkubwira nkomeze kwihangana no kwegera Imana ubuzima tubayemo mu isi turimo bugenda buhindagurika umunsi kundi ariko hari Imana itugirira neza hari Imana ibohora hari Imana idusimbutse iminsi mibi Satani yagiye adutega rero nubundi ngarutse imbere yanyu nubwo nje mu masaha akuze cyane ikiganiro kiri live ndasaba imbabazi ku bakunzi banjye cyangwa se ku bantu mujya muza mu materaniro yo kuwa kabiri guhera saa mbiri n'igice tuba turi mu materaniro ku rusengero rw'inkuru nziza hano mu mujyi wa Kigali aho bita Mukobo unyize kafe rwa Mpara unyize kafe rwa Mpara ubwo naho bita ni mu murenge wa Kigarama aho zari wari umurenge wa Gikondo ariko uyu munsi ni umurenge wa Kigarama ubwo bivuga ngo nje kubabwira kugira ngo abantu batari babimenye ko arabavuga ko baraza bagasanga nitwateranye uyu munsi rero kuwa kabiri twamaze no kuhinjira isaha zageze twamaze kwinjira uyu munsi wo kuwa kabiri nubwo ari nijoro hano ariko twamaze gutambuka amasaha agize umunsi twinjiye mu wundi munsi ejo rero tuzaterana ndabasaba imbabazi kubera ko nagize gahunda nyinshi hamwe no gusengera abarwayi ndetse n'indi mirimo yindi narindimo nibagiye kubabwira no kubamenyesha rero munyihanganire ndabamenyesha ko nyine ku munsi w'ejo tuzasenga kuwa kabiri nkuko bisanzwe saa mbiri uzabageze mu materaniro kuko saa tatu haba huzuye ubwo rero iyo urengeje saa tatu ntuzirirwa rwose twebwe dutangira saa mbiri n'igice turi mu materaniro ubwo rero muzaze dusenga Imana kandi duhamagara abantu barwaye gusa ni impamvu ni uburyo twashyizeho ubujya dufasha abantu byarangoraga kuri telefone byarangoraga abantu baza kundeba mu rugo ugasanga ni benshi rero turavuga tureka dushaka hano twajya duhurira senga Imana twinginga Imana duhendahenda Imana kugira ngo tubore cyane ko abantu benshi barwaye indwara nyinshi z'abadayimoni zikomoka ku myuka mibi zikomoka ku barozi zikomoka mu mbaraga mbi z'abapfumu izo rero y'abantu bisunze Yesu bakigira muri Imana rizima ribihanisha ribereka inzira bakwiye kunyuramo abo ngabo Imana irababohora iyo tugeze mu gihe cyo gusengera abarwayi dufite benshi bagiye batanga ubuhamya bakize indwara zikomakomeye ndetse nuko birangora kugira ngo mbone uburyo gushyiraho amateraniro kubera umunaniro n'abantu bandi gusengera nk'ubu dufite amateraniro agera kurane twafashe tutarashyira kuri YouTube kubera kubura umwanya wo gukora montage w'ibi bintu kugira ngo bijye bageraho hari n'abakeneye kumva ijambo ry'Imana hari abatwandikira ati mujye mwigisha ijambo ry'Imana turaryiga mu iteraniro ndetse umwanya munini ijambo ry'Imana turi umwanya rwose ahubwo ikibazo ni ukubona umwanya wo kubyeditinga kubikora gukora montage yabyo keretse umunsi Imana yacinzira wenda nkabona uburyo ngashaka umukozi uzajya uhita ubikora bikatambuka agahita bitegura bikabageraho ariko dufite abantu bashimye Imana imirimo n'ibitangaza Imana yakoreye abantu bakize za kanseri abakize indwara nyinshi zigiye zitandukanye ubwo rero nuko babimeze ariko nta kundi ubwo rero ejo muzaze dusengana Imana nabibutsa ko ni nahahoze ari Gikondo ariko ubu ngubu naho bita mu murenge wa Kigarama ni mu rusengero rw'inkuru nziza rurantu bita Mukobo uzamutseho bita kafe rwa Mpara ni kafe rwa Mpara ntagari rwa Mpara nubwira umotari ngo njyana ku rusengero rwa Rwampara aza kujyana Rwampara ya Biryogoya kafe rwa Mpara iyo uvuye Nyabugogo rero wabuteze taxi cyangwa wabuteze moto ubwira taxi ko utega taxi igi Gikondo nyenyeri warangiza ukayibwira kuviramo kuri kafe rwa Mpara ku cyapa cyawo cya mbere cya kafe rwa Mpara ukavamo ukagaruka inyuma ukabaza abantu ni munyereka gahanda kerekeza Mukobo ushaka ukazamuka n'amaguru cyangwa se kubera ko hari agahanda kitaka umuntu abavuye muri kaburimbo ushobora kwifatira moto uyihamagana ne ikakugeza ku rusengero rw'inkuru nziza niyo ugenda ubona icyapa cyanditseho inkuru nziza uragenda ukamanuka imbere gato ugahita ugera ku rusengero naho ngaho rero tuba turi mu materaniro yo kuwa kabiri uturutse mu bice bya za Remera ubwo n'abavuye iburasirazuba utega taxi ukayibwira ko ugiye Gikondo nyenyeri naho ndumva ugasigara bita kwa Mironko wahagarara kwa Mironko ugashaka umumotari kugeza aho ngaho ni 500 cyangwa 400 umubwira kugiye aho bita Mukobo ku rusengero rw'inkuru nziza
uzamutse kafe rwa Mpara cyangwa utambitse kafe rwa Mpara uhita uzamuka agahanda kitaka kari imbere ya kafe rwa Mpara urabaza bakakurangira nagari urusengero rw'inkuru nziza ruri igikondo ku bitaro oya n'urusengero rundi rwabo ruraho bita mukobo kafe rwa Mpara ngo rero muzazinduke ni saa 2 n'igice to dutangiye amateraniro gutinda no kuburaho wicara ikindi nsaba abantu arabantu baje batuzanira abantu barwaye badafite batagenda bagaterura bakaza bagatereko bakigendera tukabura abantu ugasanga kubageza kuri toilette birananiranye cyangwa se nibindi nibindi ubwo rero ibyo bintu rwose ndabinginze ndabasabye yego ngayo nguko rero ngayo nguko ubwo ni ku munsi wejo muzaza twisengera Imana nafite ibyifuzo kandi tunitoze gusenga no kwegera Imana twiga uburyo bushya bwiza bwo gusenga no kubana n'Imana kugira ngo Imana ibane natwe igendane natwe ikorane natwe mbese niba utewe n'indwara cyangwa se umwana akabarwaye urasenga ute hari indwara zijya kwa muganga ariko hari n'igihe urwaye indwara ntizigiye kwa muganga z'abadayimoni ibyo byose rero muzaze tubyigane twiga amagambo adasanzwe kandi tugira ibihe byiza iteraniro riba ryuzuye no mu madirishya abantu babahagazeyo no hanze hose ariko tugira ibihe byiza ndabigutuye mwabibonye mu ndirimbo kuntu twa twimereye hari Imana ibakije abantu benshi ubamya tuzabubagezaho nitubunwanya kubushyiraho ijambo ry'Imana tuzaryeditinga turishyireho turigisha ijambo ry'Imana n'igihe tugira abantu badufasha kwigisha ijambo ry'Imana rwose mutagira ngo bavuga ati nge nigisha ijambo ry'Imana umva turaryigisha pe kandi rizima ryihanisha abantu ribereka inzira agakiza inzira nziza ijyana abantu mu bugingo buhoraho ubwo rero mu minsi iri imbere muzayibona kandi arizo nyigisho zihembura abantu ari n'ubuhamya bw'abantu bakize indwara bihembura abantu mbwira abantu ko umuco wo gushima Imana urakwiriye niba Imana yagukije indwara zawe zarananiranye shima Imana bikomeza abandi bifasha abandi ni nayo mpamvu muza mu materaniro nuko mwabibonye mwagiye mubona aho twagiye dusengera bagakira batanze ubuhamya ariko umuntu araza akavuga ati ngewe ntabwo najya kuri kamera ngo ntange ubuhamya ati mfite abantu banzi bakuzi se wibye uravuga imirimo y'Imana iby'Imana yagukoreye warangiza ngo ntago watanga ubuhamya hari nabajya baza ngo tubafate amajwi ngo twe kubafata amashusho abo rwose babafasha amajwi ariko nanze kubishyira kuri YouTube ko YouTube ni video ntago nayo ushyiraho ibintu by'amajwi oya itinye rero ibintu nk'ibyo ngiye ibyo ntacyo bimaze aho waruri cyangwa usengera uvuga ngo batakubona kutasengiye ngo ukire reka rero dusenga Imana mbareke tuzasubire mu biganiro byacu bikurikira kandi ndabashyiriraho n'uburyo tuba tumeze neza twaguye neza mu materaniro abantu babishimye baririmba baryohewe Mana yo mu ijuru ibihe byiza tugirira muri ariya materaniro ibihe byiza tugirira ariya hantu umva ndabigutuye pe ukurikirane ni iminota mike iri inyuma ubundi gihe tuzasubire ejo mu materaniro ku bazaza tuzasengane ndetse no kuwa kabiri utaha nabwo tuzadufite amateraniro reka dusenga Imana rero Imana y'amahoro iba umugisha kandi ibagirire neza cyane mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Mana turagushimye kandi turaguhimbajwe neza kwawe komeje kuba natwe no kutugirira neza muri byinshi tunyuramo tubera Imana utubera ubwugamo utubera umurinzi ukomeye cyane w'ubuzima bwacu Mana rero tukweretse n'ubundi amateraniro yo ku munsi w'ejo kuwa kabiri tuzaduteranya hariya mukobo kugira ngo uzigaragaze uheshe icyubahiro imirimo n'ibitangaza zakoreke uzafata imitima y'abantu bakizwe ijambo rya Yeriya tubwira ngo ijambo ni umuhigi rirahiga rikavumbura ibyaha mu mitima y'abantu umunsi w'ejo ijambo rya rizagira umumaro rizafasha imitima ya benshi abantu bazabohoke abantu bazakizwe abantu bazave mu bintu bidatunganye bazave mu bintu bidafite umumaro bazakire Yesu umwami n'umukiza mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu urakoze byiringiro bizima urakoze kuzabana natwe turaheza imbaraga mbi zose z'abarozi imyuka mibi y'abapfumu imyuka mibi y'abakonikoni imyuka mibi y'abarangi imyuka mibi yancwe kure imyuka mibi yose irwanya ubutumwa bwiza irwanya amasengesho turayitwitse mu izina rya Yesu Kristo uzigaragaza kandi uzahisha icyubahiro kandi uzafate mpiri abaza kwiyoberanya no gutata umudendezo wacu ndetse nabaza guhumanya amateraniro bose bazafatwe mu izina rya Yesu urakoze ko mwami Yesu Kristo zabana natwe abaririmbuka bafasha abasenguka dufara bafasha jambo ryawe kari humugisha mu izina rya Yesu Kristo kandi buri wese uzaza mu materaniro azatavuga ati ndanezerewe ndahembutse kandi mbonye kongera kugira neza kw'Imana urakoze rero icyubahiro kibikiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana y'amahoro iba umugisha kandi ibagirire neza nshimye mwebwe mukomeza kutwandikira muri komanteri zanyu ndazisoma kandi rwose hari nk'abagiye bambwira mu kiganiro nakoze ejo
bavuga ati rwose saba Imana igwe imbaraga ati Imana iguhamagare kwikorera ntunanirwa oyaho muri ibeshye urananirwa kuko tuba turi no mu mubiri tuba twambaye umubiri nago dukoresha umwuka gusa dukoresha n'imbaraga z'umubiri rero uvanga Imana iguhamagare gusengera abantu ngo ntunanirwa kunanirwa gusa urananirwa rwose nta urananirwa pe ubwo rero gusa icyo Imana igufasha ikurwanirira guhura n'ingaruka mbiza uburwayi bwaturuka muri ayo masengesho byaturuka muri uwo murimo w'Imana ikakurwanirira kuko uburi mu murimo w'Imana nta kindi kintu burambirijeho nta n'ikiguzi kindi burambirijeho Imana ibagire neza kandi baho umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo amen Imana yabo bazakomera niba mara gukomera bakora iki ngaho rero umutima wanjye unyotewe no kuvuga Yesu byonyine ibyo nibyo binyoheye jyewe nishimiye Imana kurusha ibiri hano mu isi kuko nta murumba tugira twebwe turanyuzwe Yesu araduhagije mama wanje ari hanya icyariye kera yigeza mwira ngo mwana aba ntaga Imana yadutumye gushaka amafaranga yadutumye gushaka abakizwa haleluya iwacu nta mururumbu bayi twaburara tugashima Imana twakwambara ubusa tugashima Imana kandi ibyo twabinyuzemo ubu rero turyohewe no kujya kwa Yesu kujya kwa data babonaga irembo ribasate gutabarwa kwabo kuri ha aza bavuga ubuhamya kugira ngo batwemeze sha ubundi irirembo ntaribona bugufi yanjye ko rinsatiri umba maze kubaka amaturo nk'umunani mvuga ngo iry'umutima ukunze ngo icya cumi n'amaturo ngo iry'ubushake ngo iry'igitambo iry'ishimwe biba bimaze kubatambuka imbere y'inshuro eshanu n'iby'inyuma kandi mwayamatu nasengera batatu bagakira mugahita mubibonesha amaso mukayatanga mu byigana ariko kubera ko kwabonaga irembo ridusatiri haleluya amafaranga yanyu nayayi mana izama yanjye haleluya kandi rana yama yo mbona njyewe nabyo njyewe umushahara wanjye mbona nkuryamo umuceri n'udushyimbo n'agasosi k'ubunyobwa ngira amahirwe agasosi k'ubunyobwa ko nigurira ubunyobwa nkabusya mfite akamashini nkanywa agasosi k'indobanure bana bya bindi bavanga mu ngabwa n'Imana urakoze Imana yabi binyemereye nkagura ibiro bitanga by'inyama mu rugo tukarya inyama tukazihaka maze abindi bamagara ngo mukoze imani wansanze mu mujyi nkakugurira inkoko ngo mukoze imani ati nashaka dusangira agakawa tukaganira ku murimo w'Imana wajya ukaganira n'utanga uwo muhamagaro ngewe turaganira umbaze
ngariko subundirize ngo buzamenya hisigeze cyane ndabandi bakoze b'Imana abari mu mujye ku matarase kugendana na Yesu ni bangari yambaye kugendana na Yesu ni bangari yambaye yari cacyesha umusiramu kazi yari fasha haleluya sha nubona tike yabuze uzamamagare nikoherereza ubanze ununuze umva uburyohe bwo muri Yesu ukuru rukuru rukuru usogongere urangize ucurure sha haleluya ucurure ntago tike nzayikuburira kabisa kwawe anari bo yirukankaza nikugarutse ati ati ntago nazongera gusiba ati narakize Nimuze murore Yesu ni mwiza Nimuze murore Yesu ni mwiza cyane Nimuze murore Yesu ni mwiza Nimuze murore Yesu ni mwiza cyane Nimuze murore Yesu ni mwiza cyane Yesu ni mwiza Nimuze murore Yesu ni mwiza cyane Hallelujah! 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 Yesu ni mwiza. Hallelujah! Yabamutegereje mwiza. N'umugabo wo kubihamya bene data. Yesu yarakoze. Yesu yarakoze. Yarankunze ntari mbikwiriye. Uyu munsi n'umugenzi ugana mu ijuru. Ndamushima kuko ajyanye na ntaburi mitegozi. Hallelujah! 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 Amen. Yes,
Hallelujah! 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 Now we are finished.